ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga dukoresha hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi foto uri kureba kuri screen yawe yongeye kugarukaho na benshi bayijyaho impaka zitandukanye. Ni nyuma yuko umwe mu bantu bakoresha imbuga nkoranyambaga cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ufite n'umubare w'abantu benshi bamukurikirana yagize atya arandika ati bwa mbere n'ubwa nyuma uwo bita Scovia azanye umugabo we. Abantu benshi bakimara kubona iyi poste bashyizeho komanteri nyinshi zitandukanye, gusa ariko ikibazo gikomeza kwibazwa ari kimwe kigira kiti ese ni umugabo we cyangwa barabeshya. Kugeza muri aka kanya niyo mpamvu mbazaniye ano makuru kugira ngo umenye ukuri, wibaza uti ese uyu nguyu wakomeje kugaragara muri aya mashusho cyangwa se wakomeje kugaragara muri iyi video cyangwa se no muri iyi foto ari kumwe n'uwo bita Mutesi Scovia ni muntu ki, ese ni umugabo we? Gusa ariko icyo nakubwira cyo hakiri kare nuko uyu nguyu atari umugabo we, ahubwo uri bwibaza uti ese wasanzwe akora iki, ese umugabo wa Scovia we amakuru yo nayahe? Ibyo byose niyo ngo tugarukaho muri aka kanya tugiye kubana mu minota mike, nkwibutsa yuko ibyo biri kumva kuri mikoro ni Philox umwana wo mu ntara. Icyo ngusaba ni kimwe gusa no gukanda subscribe tukajya tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye. Nkwibutsa yuko nahandi kuri biganiro biryoheye amatwi usibye kuri Philox TV show YouTube channel y'abanyarwanda. Reka nkwikaze muri ubu buryo. Nari ngerageje kukunyuramo muri make nkubwira ese by'inkuru bimeze bite, ese kubera iki byongeye kuba inkuru nini cyane ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Gusa ariko reka nongere nkwikaze nkwifurize kugubwa neza, tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye. By'umwihariko iyo wakanze subscribe kuri Philox TV show, nkwibutsa yuko ibyo uri kumva kuri mikoro ni Philox American. Nsuhuze buri umwe wese uherereye mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda, uri mu majyaruguru, amajyepfo, iburengerazuba cyangwa se mu burasirazuba, nawe uri mu mujyi wa Kigali, nawe uherereye mu bice bitandukanye by'isi ariko ubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda. Ndabizi yuko ari umuryango munini w'abantu tubana, reka mbasuhuze. Gusa ariko sindi buze gutinda, nubundi nk'uko bisanzwe tugaruka ku nkuru z'ibyamamare bya hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se no hanze y'igihugu cy'u Rwanda ariko bafitanye isano n'igihugu cyacu. Ni muri ubwo buryo tugiye kugaruka ku nkuru yo bita Scovia yongeye kuba nini. Ababashije kubona izo post haba kuri X, TikTok, Facebook cyangwa se Instagram, ino nkuru mwabashije kuyibona benshi bayigarukaho cyane cyane. Impamvu cyatumye ba inkuru nini n'uburyo abantu bafite umubare munini w'abantu bakurikirana kuri izo mbuga aribo babashije kuyigarukaho cyane cyangwa se bagiye bayikwirakwiza hirya no hino. Iyi nkuru rero ubundi yongeye guteza urujijo, n'abantu benshi bongeye kuyigarukaho bavuga bati ese uyu yaba ari umugabo wo bita Mutesi Scovia? Icyatumye abantu benshi banabitindaho ni uburyo n'undi byatangajwe n'abo bantu twita yuko ari abantu bafite izina rikomeye cyane hano mu myidagaduro mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se no ku mbuga nkoranyambaga dukoresha. Gusa ariko icyo wamenya cyo uyu we ntago ari umugabo wo bita Mutesi Scovia. Uyu nguyu ni umuhanzi, akaba umunyamakuru ndetse n'umuyobozi muri ekipe bita Gasogi United yo mu kire bita Kenisi. Ubundi ndaza kwifashisha kimwe mu bitangazamakuru bikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni bamwe mu bantu bakimara kubona urwo rushije ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ni bamwe mu bantu babashije cyangwa se bihutiye kugira ngo banyomoze iyo nkuru ndetse banatange amakuru yizewe. Iyi nkuru yanditswe no bita Kwizera Jean Dodier, ikaba yari imaze amasaha make. Batangiye bagira bati mu gihe gito hagiye hanze ifoto y'umunyamakuru akaba n'umuhanzi Kabera Fils Fidèle ari kumwe no bita Mutesi Scovia. Benshi bazamuye amarangamutima bagaragaza ko ari we mugabo we, nyamara abandi bavuga ko atari byo. Fils Fidèle ni umwe mu bayobozi b'ikipe ya Gasogi United ndetse y'umukiro bita Kenisi. Gusa ariko kimara kumva amagambo yanditswe ku mutwe w'iyi nkuru ni ibintu bita byisobanura neza. Gusa ariko turaza gukomeza no muri iyi nkuru, hari byinshi ngira ngo dusangire usobanukirwe neza, maze ibyo binyoma wakomeje kubona ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga byose bishiro. Bakomeje no nkuru bandika bati kuwa 20 Nyakanga 2025 nibwo Kabera Fils Fidèle anyuze ku mbuga nkoranyambaga ze yashyize hanze amafoto ari kumwe n'umukobwa, arangije yandika amagambo yo mu rurimi rw'icyongereza aragira ati my all, my motivator, my life changer. Nyuma yaho nta yindi foto yashyize hanze ijyanye nayo, dore ko ari amafoto bigaragara ko yari yarafashwe kuwa 18 Nyakanga 2025 ubwo ikipe ya Gasogi United yazamuraga abana bagera ku 10 bari bavuye mu ikipe yabo y'abatarengeje imyaka 17 na 20. Gusa ariko tariki ya 19 Kanama muri uyu mwaka wa 2025 nibwo Kabera Fils Fidèle umunyamakuru wa TV ndetse na Radio 1 ndetse akaba n'umwe mu bayobozi ba Gasogi United, n'umwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga zayo nk'uko bigaragara kuri konti ye ya X, yashyize hanze ifoto isa neza nuko yari yambaye ku munsi ikipe ya Gasogi itegura ibirori twagarutseho haruguru, nk'uko yari anambaye ubwo yashyiraga hanze amafoto yabanje twagarutseho haruguru. Muri iyi foto akaba yari kumwe n'uwo bita Mutesi Scovia, basa n'abegeranye kandi baganira. Gusa ariko muri iyi nkuru barakomeje babisobanura neza, baravuga ati nyuma yo gushyiraho
iyo foto yaranditse ati hari utamwemera se. Iyo niyo foto yakomeje guteza impaka ku bitangazamakuru bitandukanye. Iri yari kumwe no bita Mutesi Scovia, yamaze kuyipostinga arangije arandika ati hari utamwemera se. Arangije Mutesi Scovia niwe yavugaga n'ubundi. Iyo urebye ku ifoto yashyize kuri X cyangwa se kuri profile, bigaragara ko ari umunyamakuru w'imikino wa televiziyo ndetse na Radio 1, ndetse ibi byose biyobowe n'ubundi n'uwo bita Kenisi. Gusa ariko kugira ngo bino bintu bize gukora bize kuba binini ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga dukoresha no mu gihugu cy'u Rwanda, byaje guturuka kuri ngo tugiye kugarukaho muri aka kanya. Nyuma yaho gato wiyise Eric Capitano uri fake kuri X, abenshi muramuzi abayikoresha cyangwa se ababasha kuyikuraho amakuru atandukanye, yahise afata iyo foto ayishyira kuri X, arenzaho amagambo agira ati bwa mbere na mbere umugabo wa Scovia ndamubazaniye. Nayo magambo yashyizeho abantu bose bakibara kubona ino poste bashidukiye hejuru, kuko Scovia uko dusanzwe tumuzi ni umuntu ufata ubuzima bw'umuryango we akabugira private. Ntago uzabona abana ba Scovia cyangwa se umugabo we, n'ibintu agerageza guhisha. Benshi bakimara kubona ino poste amatsiko yababanye menshi, baravuga bati uko biri kose tugiye gusobanukirwa byose, tumenye ukuri kujyanye n'ibi ngibi twajyaga twibazaho mu buzima bwacu bwa buri munsi, cyangwa se ibi twabonaga ibinyoma buri munsi ku mbuga nkoranyambaga. Benshi bakimara kubona ibyo ngibyo bahise batangira kwihutira kuri iyo poste, bandika commentaire nyinshi zitandukanye, abandi ari nako bibaza ibibazo bati ese ni ukuri koko cyangwa baratubeshye. Gusa ariko n'ubundi amagambo yari yanditseho nayo yakubwiye, yaranditse ati bwa mbere na mbere umugabo wa Scovia ndamubazaniye. Akimara kubishyiraho benshi bahise bamubwira ko yibeshye cyane, bagaragaza ko uwo mugabo bamuzi, kuko uno mugabo ni umwe mu bantu bafite izina rikomeye cyane. Nk'uko nabikubwiye, ni umunyamakuru ku yo bita Radio 1 ndetse na televiziyo, akaba n'umuyobozi muri ekipe bita Gasogi United y'umukire bita Kenisi. Kandi uyu nguyu ni n'umuhanzi. Ibi byose ndaje mbigarukeho neza usobanukirwe ikintu ku kindi. Uwitwa Rugwiro Pro Zone yagize ati uyu niwe wahise amusubiza muri zimwe commentaire zifite like nyinshi ndetse n'abantu benshi bagarutseho. Yaranditse ati nyamuneka wagonze poto siwe gusa nubwo nta wamugutumye. Uyu musore akomeza agira ati niyo waba utuye hafi yiwe ntiwamufatisha pe, iriya famiye iri prive bya hatari. Niyo comment uyu musore yese ashyiraho. Gusa ariko nubwo hagiye hajyaho n'izindi commentaire nyinshi zitandukanye, gusa ariko hari ikintu ugomba kumenya. Ubundi ubusanzwe Kabera Fils Fidèle ni umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, dore ko mu mwaka wa 2014 aribwo yashyize hanze album ya kabiri icyarimwe. Muri icyo gihe kandi akaba yari umunyeshuri mu yo bita IPRC Kigali mu ishami rya Electronics and Telecommunication. Kugeza ubu ahangaha tuvugana ubu kugeza muri aka kanya, Scovia cyangwa se uwo bita Kabera Fils Fidèle nta numwe ari wagira icyo avuga kuri ayo magambo akomeje gukwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Dore ko ari n'abantu bafite izina rikomeye cyane, utapfa kubafatisha cyangwa se utapfa kubona babigarukaho. Ni ibyo ngibyo benshi bakomeje kugarukaho, ndetse banakomeje kugira impaka zikomeye. Benshi bati ni umugabo we turabizi. Hari n'abari batangiye kuzana facts zitandukanye, kuko ubusanzwe nta urabona ifoto y'umugabo we cyangwa se ngo umubone bari kumwe cyangwa se ngo ubone bari muri ubwo buryo nabisobanura. Gusa ariko iyi poste yongeye guteza impaka ababashije kubibona cyangwa se abantu babasha kubikurikirana cyane, babyiboneye cyane ku bitangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga. Benshi babigarutseho, ndetse hari n'undi muntu ukunda gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane uri mu bakomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda kuri Instagram. Ni umwe mu bantu babigarutseho, nawe yashyiraho post abigaruka avuga ati dore amakuru ndayabazaniye igihe mwayashakiye, dore ifoto y'uwo bita umugabo wa Scovia nayo ndayizanye. Gusa ariko unyarukiye muri commentaire ukareba ababigarutseho bose bavuze bati rekeraho witubeshya, ibyo ni ibinyoma tuzi ukuri neza. Scovia ibyo bintu muri kumuvugaho ntago ari ukuri, nibyo byakomeje kuba binini. Icyo wamenya cyo urabari bari kumwe n'umunyamakuru akaba n'umuhanzi wabikoze mu mwaka wa 2014 akora icyo bita gospel, nyuma aza kuba n'umunyamakuru ku yo bita radio na televiziyo 1 y'uwo bita Kenisi, ndetse ni n'umuyobozi hariya muri equipe bita Gasogi United n'ubundi byose biyobowe n'uwo bita Kenisi. Nibyo byakomeje guteza impaka ku bitangazamakuru bitandukanye. Nagira ngo tubigaruke usobanukirwe, umenye uti isukuri no kuhe ikinyoma ni ikihe, bigendanye nuko imbuga nkoranyambaga mu gihugu cy'u Rwanda zimaze guhindura isura, zamaze gufata urundi rwego, baraza bakagusiga icyasha. Binagendanye nuko abenshi bemezaga iby'inkuru bavuga bati bishoboka bite yuko dushobora kubona abantu aribo babyitangariza na Scovia nyirizina atigeze abikora, kuko numwe mu bantu bakunda ubuzima buri prive. Ntago uzapfa kubona poste zijyanye n'umuryango w'ibyo nabigarutseho. Niba
niba hari naho uzazibona atari wowe wabishyizeho, ishobora kuba ari iya kera mu myaka yahise, ariko kugeza kuri uno munsi ubu tuvugana muri iyi myaka biragoye kuyibona. Ni ibintu tuzi neza twese, abantu bakurikirana showbiz cyangwa se abakurikirana ibyamare bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa ariko icyo twavuga kuri Scovia, ni umwe mu banyamakuru beza dufite kugeza kuri uno munsi, akaba n'umuyobozi w'iyo bita RMC, akaba ari n'umwe mu bantu bamaze kugira ibikorwa bikomeye, aho yashinze igitangazamakuru bita Mama Urwa Gasabo ndetse niyo bita Urwa Gasabo Sport. Ni ibikorwa bisa nkaho biri kumwe ndetse bibarizwa mu buyobozi bwe, n'ubundi niwe wabishinze. Afite abanyamakuru batandukanye, ni ibikorwa bitandukanye amaze kugeraho, abenshi bagenda bamugarukaho, ni Roromodo abenshi bamufatiraho icyitegererezo. Ni umwe mu bantu babashije kwachivinga ibintu bikomeye mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no kugeza kuri uno munsi. Akaba ari umuntu twareberaho ibintu byinshi bitandukanye. Gusa ariko ibijyanye n'iyo nkuru twe turimo turagarukaho y'uburyo uriya muntu ukoresha Excel yabigarutse avuga ati dore ifoto y'umugabo uwo bita Scovia, akayizana akayereka abantu, bikaza kurangira bamuteye utwatsi. Icyo nakubwira cyo si umugabo we, uriya ni umunyamakuru wo kuri Radio 1. Ndagushimiye cyane twari turi kumwe nk'ibisanzwe, ni Philox Aime, umwana wo mu ntara. Kanda subscribe tujye tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye. Nkwibutsa yuko njye uri kumva kuri mikoro ni Philox Aime. Gusa ariko reka tuzahore mu kiganiro cy'ubutaha. Ndagushimiye. Ciao ciao.